Ndibuka utaraza mu buzima bwanjye, nari wo nkuru y'ukiri utagira umwami. Nakundaga kwigunga nibaza icyo mbura, ntegereje icyuzuzo ngo mbeho nuzuye. Umunsi umwe nkangutse, ndasenga ngo: "Mana, uranyumve, ndambiwe kubaho nigunze, undemere icyomoro, inshuti itagira uburyarya." Uwo munsi numvise ntasanzwe, ubwo nirirwana akanyamuneza, nari mbonye igisubizo, ngiye kugura igisuzuguriro. Inshuti zarandebaga zitese: "Wanyoye izahe ko tuzi wisetsa n'iminkanyari yagiye?" Nahisemo kwinumira ngo batanca intege ngahagarika intego kandi ariyo ntero. Inyikizo yari sinjye urota mubonye. Nzamurinda kwigunga, ndinde kwiyanga, nzamurinda umubabaro, ndinde ikimwaro, mbese ngenda ubundi mushya. Ndibuka bwa mbere duhura, nari mbonekewe na marayika w'umucyo, nongeye kubona izuba rirasa, mbona umuyaga uhuha werekeza mu butayu, nsubizwamo imbaraga zo guhagarara nemye. Ndibuka dutangira kuvugana, numvaga ndi mu birori bwami, kuko ijwi ryawe ryamereye nk'ingoma zisuka igihe igitaramo cyanzitse. Wambereye nk'ishangi unkura mu gishanga, undemera uburanga ndeka kwiyanga. Ni wowe watumye nongera guseka, ndasusuruka note ry'umuseso, sugira usagambura ishema ryanjye. Ndibuka utaraza mu buzima bwanjye, nariho nkuru y'ukiri utagira umwami. Nakundaga kwigunga nibaza icyo mbura, ntegereje icyuzuzo ngo mbeho nuzuye. Sinazuyaza nkwimariramo ikosa abandi batatinyuka gukora ngo batimanika. Nabonaga njye utanyanga, waje ngukeneye ngo mbeho nishimye. Niwe watumye nongera kumwenyura, gusinzira nkarota neza kubera umutuzo. Mukunzi, ni wowe mpamvu yanjye yo kubaho. Hagira ikidutandukanya nahitamo kuba single igihe cyose, kuko kuba mu rukundo nawe bituma umutima wanjye utuza. Ibi ntabwo ari agahararo, urabizi ndakubaha kuko bikwiye. Nta kizadutandukanya nawe usibye urupfu. Jye nawe ni akaramata kuko ngukunda bizira icyasha. Iyo nsezeye ugiye, numva ugiye nk'imahanga kandi ariwe ukigenda, nkumva natuma akajwi nti: "Mbe mukunzi uruta amakombe, igikundiro mpora ndata iteka, ndagukunda, ndakwinginze ungarukire, irungu rirambunga umutima ugukunda, udasanga waturutse igitereko, shenge garuka bwangu." Nshima kutanshiha ishavu ntirimbashe. Hahirwa njye waguhawe n'Imana yakungabiye, ihirwe ry'iyaguhanze. Icyatuma dutandukana icyo kirakabura kiragapfa. Ndibuka utaraza mu buzima bwanjye, nari wo nkuru y'ugira utagira umwami. Nakundaga kwigunga nibaza icyo mbura, ntegereje icyuzuzo ngo mbeho nuzuye. Mukunzi, sinari nzi ko hari umuntu uzemera ibifuti byanjye akanyihanganira nk'uko ubikora. Nzatuma uticuza kuwumenya, nzaharanira icyubahiro cyawe, nzakubaha, nzakubahisha. Tuzatera intambwe 1000 turi mu mudendezo w'urukundo. Iyo ngira ijuru ngo ndiguhe, nari kukugira umukuru waryo ngo uriyobore mu buryo ushaka, kuko mbona ubasha. Mbabarira ufunge amaso gato, byibura amasegonda. Mbese ubu urabona iki? Rero uwo mwijima ubonye, nanjye niwo naba muramutse ugiye. Mukunzi, ndagukunda bizira uburyarya.